Turagushuhuje wowe udukurikiye muri aka kanya, tukwibutsa ko ari iby'agaciro cyane kuba wafashe umwanya wawe ugakurikirana ikiganiro cyacu kuri iyo sengesho. Ntabwo twakomeza nanone tudashimiye buri muntu wese wamaze gukora subscribe kuri iyi channel, ni iby'agaciro cyane, ni nabyo bituma tugira imbaraga zo gukomeza gukora ibiganiro nk'ibi byubaka benshi. Uyu munsi rero nk'uko mwamaze kubibona, tugiye kuganira ku ngingo nyamukuru, ingingo yacu y'uyu munsi ikaba irebana n'ishyingiranwa ryiza. Ni gute umuntu yagira ishyingiranwa ryiza rirambye, niba yitegura kurushinga, niba uri umukobwa, inkumi, umusore se witegura kurushinga udukurikiye muri aka kanya, ni ibiki byagufasha mu myiteguro urimo kugira ngo urugo rwawe ruzakomere rurambe. Niba se waramaze kurushinga, udukurikiye muri aka kanya waramaze kurushinga, ni izihe nama wakurikiza kugira ngo urugo rwawe rukomeze rurambe? Ibyo ni byo tugiye kwibandaho mu kiganiro cy'uyu munsi. Ikintu rero cya mbere gituma uwo muntu agira ishyingiranwa ryiza, cyangwa se reka duhere ku bagiye kurushinga, ikintu cyiza cyatuma mugira ishyingiranwa ryiza ni imyiteguro. Imyiteguro, burya ishyingiranwa twarigereranya no kubaka inzu. Kugira ngo inzu yubakwe bisaba imyiteguro ikomeye. Abantu bakora umwuga wo kubaka amazu, ibyo babyumva neza cyane kuturusha. Ugomba kubanza gushaka ikibanza, hanyuma ugakora igishushanyo mbonera mbere yo kubaka fondasiyo. Ariko nanone niba wifuza ko uyu mushinga wo kubaka ugiye gutangira ugenda neza nta bibazo uguteje, uzabanza wicare ubanze ubare neza amafaranga azubaka iyo nzu, umenye neza ko ufite akwiye kuzayuzuza. No ku muntu witegura gushaka ngo azagire urugo rwiza, ishyingiranwa ryiza se, ni uko yagombye kubigenza, kubanza kubyitegura. Gusa ikibabaje, abantu benshi siko babigenza. Nkaba nkeka ko ari nayo mpamvu nyamukuru iri gutuma tubona ingo nyinshi zirimo gusenyuka zitamaze kabiri. Umuntu aragira atya ati ndashaka kurushinga. Yego rwose ni icyifuzo cyiza niba imyaka yawe ugejeje ubu ibikwemerera kurushinga ni byiza. Ariko se wabanje gutekereza ku byo icyo gikorwa ugiye gukora kizagusaba? Burya nubwo ishyingiranwa ari ryiza, ariko ntitwirengagize ko ribamo n'ibibazo. Akaba ari nayo mpamvu y'ingenzi abifuza kurushinga bagombye gushyira mu gaciro, bakamenya ko mu ishyingiranwa habamo ibyiza ndetse n'ibibi. Ko rero tumaze kubivuga, ikintu cya mbere gikomeye gituma umuntu agira ishyingiranwa ryiza ni ukuritegura, ugakora imyiteguro. Noneho rero icya kabiri ni ikihe kintu cya kabiri cyagufashamo, cyagufasha kugira ishyingiranwa ryiza, waba warashatse cyangwa se witegura gushaka? Reka dufate urugero kugira ngo twumve icyo kintu cya kabiri cyagufasha. Iyo ugiye kugura igikoresho cyo gukoresha mu rugo, hari agatabo biba biri kumwe bita kataloge. Iyo kataloge iba irimo amabwiriza yatanzwe n'umuntu wakoze icyo gikoresho, ayo mabwiriza akaba ariyo akwereka uko uzakoresha cya gikoresho kugira ngo ugikoreshe neza nta bibazo uhuye nabyo. N'ishyingiranwa twarigereranya n'urwo rugero, twarishyira muri urwo rugero. Tuzi neza ko Imana ariyo yatangije ishyingiranwa, noneho yaduhaye na kataloge ariyo twakwita Bibiliya, bamwe bayita ibyanditswe byera. Iyo nayo twavuga ko ari catalogue Imana yaduhaye. Irimo amabwiriza adufasha kugira ishyingiranwa ryiza. Kubera iki tuvuga gutya? Imana niyo yatangije ishyingiranwa, ibyo turabyemeranyaho. Ubwo rero inama zikubiye muri Bibiliya zatanzwe n'Imana, ariyo yashyizeho gahunda y'ishyingiranwa. Uramutse wemeye rero gukurikiza izo nama, waba warashatse cyangwa witegura gushaka, byanga bikunda uzagira ishyingiranwa ryiza. Ni aha rero dushoreje ikiganiro cyacu, twizere ko hari benshi bungukiwe nacyo. Turagushimiye rwose, niba wagikunze ikiganiro cy'uyu munsi, turagutera inkunga yo kugisangiza n'abandi. Ni aha rero tuhagarikiye ikiganiro cyacu, naho ubutaha. Tukwibutsa ko niba ukibona amagambo atukura munsi y'iyi videwo, yakandeho, amagambo yitwa subscribe, aratuma ubasha kwinjira mu muryango wa Yesenge, bityo ntuzajye ucikanwa n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Ibihe byiza rero, mukomeze muhirwe n'amaboko n'imirimo y'amaboko yanyu. Imana ibahe imigisha myinshi cyane, naho ubutaha.